Oh my God. Imana ishimwe kuba ngeze i Kigali pe. Gusa nanone nshimye ko ngezeyo. Ubu se ubu koko, Mana yanjye, ndamenya ndashaka hehe akazi? Umva ko nigenje pe, Mana yanjye. Ariko reka nsenge pe, Imana ishobora byose irabikora. Ku izina ry'Imana Data na Roho Mutagatifu. Asikiwe ndabyishe. Reka nsenge nk'abarokore nibyo byoroha. Yezu we, ntabwo bizoroha muri iyi Kigali, ni ukuri kw'Imana. Ajya abarokore si bagiraga gucyara? Gusa igikapu cyanjye cyo ndakirambika, kanyirambika. Yezu Kirisitu, ugira ibambe n'imbabazi, wambabariye mbana n'imbeba, nambara rumbiya imbere n'ambindo. Ehe, nibagiwe nsenga ndi kureba. Ariko Mana yanjye, Uwiteka Mana, wowe ushobora byose, ubu nshaka ehe ntasikiwe, nsigaye narabaye umuyisilamu. Ariko si ubu Imana sizi hazamana ajya abayisilamu dusigaye dusenga gute? Tugiraga gutya: warayi wa kibaru, warayi wa kibaru. Ah, sikiwe. Ah, si ubundi Imana ubu ngubu ntiyabyumvise ko numva ngo ukimara kubumbura akanwa iba yakumvishe? Yanyumvishe pe, ni impamo y'Imana. Kanicare negereze, nicare negereze pe. Ubu ngubu akazi ngiye kukabona nibamemba, ariko ntacyo ndapanga, ndayapangira narangije kukabona. Wakigoryi wewe. Ye muhu, wumva, ngwino nkubwire. Utavuga. Turashize none. Ngayo nguwo ari njye nawe uhamagaye, undi ninde? Arega iyo Mana irumva ye baba we, arega iyo Mana irumva, nzakagendana nzaka Uretse, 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 ariko wasaze higo. Oya, ntabwo nasaze. Impamvu nkuhamagaye, ariko gusenga ni byiza kuko ndakubwiye nyine si wabonye ko nari nicaye hano? Si wambonye? Nabibonye ko wari wicaye aho ngaho. None se reka manze nkubaze. Imana ishimwe ko wabibonye. Kuki wari uciye utamvugishije kandi nasenze? None ibyo gusenga, njye wasenze mpari? Hari ubwo se wasenze? Nibura ujya gusenga urampamagara ngo ngure dusenge? Wapi. Imana nyine nasenze niyo igukomanze, urangije unyura hano. Iragukomanze, njye mpita nyuraho? Oya, nagusengeye kugira ngo unyure hano. Mbega wowe! Ariko ibi ni ibiki none se wakwitana? Ariko wasaze. Oya. Ntabwo wasa. None se ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ugiye kugura amakara se? Nyine. Icya mbere, sindi umucuruzi w'amakara, sincuruza ibitoki. Urampagarika urana, njyewe mfite gahunda nigiriyemo. Nta kibazo nyine, reka tubyihorere, mubwire ahubwo igitumye. Njye vuba vuba, ndi kwihuta ahubwo. Ariko wisubire, uzaza urasuhuza abantu kuko Ubu baba ndabizi. basinze. Oya, uri kugenda. None se wampagaritse kumbwira ibyo bintu? Nyine nitwa Ruhunde Makimadegede, ngewe umbona ko wikangase. Wowe witwa nde? Urabimbaza se uri nkande? Ndi nkande, ndi nk'uyu. Ariko kandi wowe wasaze banza. None urombaza nkande? Aho ngiye harakureba? Wari uri kujya he? Aho ngiye harakureba? Ko nsanze wicaye hano, aho nari ngiye hari ubwo twari tuhaziranye? Wapi. None se unciyeho, urampagaritse, none ngo ngiye he? Ibyo ntabwo bikureba mu bintu wampamagariye. Ngaho reka nkubwire, utavaho nankubita da, ndi kubona urakazwaga n'ubusa. Mva nkubwire rero, sibyo? Aho bigeze ndaza kugukubita. Ahubwo ushobora kumbwira ikintu mpagaritse cyangwa ntabwo ukiri bumbwire? Kanyikubwira. Gira vuba vuba nyine, ndimo nigendera, gahunda zanjye wazishe. Ubu urampagaritse gusa, nta bintu by'inyungu uri kumbwira, ahubwo uri kwirirwa umbaza ubusa ngo ndagenzwa n'iki, ngo najya hehe. Icyo ni kijyambere cyangwa ikintu kiguhagaritse nicyo ugomba kumbwira? Ngaho ihangane. Kandi uri umusazi. Ihangane mubwire. Mbwira nyine vuba vuba. Nyine nshaka akazi. Ushaka akazi? Ushaka akazi bwoko ki se? No. Nyine ko gukora. Ese nkawe washobora iki? Ubu wirebye kuko nk'uko ukuntu mungana n'uri uwo mufuka wagira ngo uvuye kuzana amakara, sibyo? Igize si igikapu. Eh? Eh? Uragafite. Icyo ni igikapu? Uragafite. Nakubajije ngo wakora akahe kazi? Gira vuba vuba nigendera. Nyine akazi. Akazi kameze gate? Cyangwa umurimo. Kandi mumenye urwaye mu mutwe. Ubundi uri muzima ubu ngubu? Ubu uruzuye? Ubundi uruzuye? Ngiye gukubita urushyi urungura tuwuzura neza, sibyo? Yego. Oya. Eh. Ushaka akazi ka bwoko ki? Vuga akazi ushaka, ni akahe kazi? Akazi ko gukora. Ndabona utangiye kuzana ibintu by'ubugoryi, sibyo? Ngiye kubaza iri rimwe ryonyine ryonyine, ritajya irya kabiri. Nuwaba kumbwira nahita nkukubita urushyi rwonyine, urahita umenya uwundi. Urashaka akazi bwoko ki? It was at this moment Usubiremo rimwe, urashaka akazi bwoko ki? Ufite ubuzi bungahe? Iki kintu si ikigoryi? Sha, ndagukubita urushyi. Nshaka ubuzi butatu. Ubebuze, ubebuze. Kamukubwira. Bwira nyine, vugira vuba vuba, ndi kwihuta wowe. Kujya kunywa, kwiyuhagira. Ubwo uraje umbwira rero ngo nkwerekeze no kunywa? Oya, kunyaho ntabwo wamereke iyi wamerekeza, nako ndatinyaga. Umva nkubwire rero, sibyo? Urumva neza? Ubundi zanjye ziba. We, Ubu nawe ugiye kunyendereza nka ruriya ruhungu. Uruhe ruhungu? Ruriya nyine rwo haraguru runkubise. Rwakubazaga iki? Ubundi se weho kuki ungaruye? Wamvuyeho. Nyine ufite igikapu, nari nzi ko uri gushaka akazi. Uragafite? Ndagafite ko kuragira ziriya hene. Yamaye nka rumagamangamanga agiye kugura ibigori n'urugaro. Niko njyewe nkakora akazi ko kuragira ihene narize, ariko uzi ko nta bwenge ugira ye muhu, nta bwenge ugira, ndagaswi baringingi. Turashize none, niko nta soni ugira. Ubu njyewe ukaguhaye ikigoryi se? Cyane rwose, uri n'imbwa pe. Yesu! Urangwa. Ariko Imana igira neza koko. Wabaye iki kuzungwa? Tuza. Oya, mu by'ukuri wabaye iki? Nyine. Wabaye iki? Nahuye n'intumwa. Menye. Nahuye n'imbwa, ariko ibyo ntacyo Imbwa? bitwaye. Wahuriye he nazo? Umva nyine nkubwire, ariko Imana irankunda, ni ukuri kw'Imana. Kubigukunda se bivuze kunyegera? Nyine ndashaka yukuma. Gahabwa akato. Oh my God.